Eee, none se ikindi kibazo, ko nzi ko mu gihugu tugiraga umunsi mukuru w'umuganura, tukaganura amasaka, tukaganura Turakwakiriye neza mu rubanza. Tangira utubwira amazina yawe. Ibijabija, nta wundi ni Geregwayi. Humura, twakumenye. Amakuru bw'iminsi zanyu. Ceceka, ntabwo turi bene iwanyu bo kwiga ubabaza amakuru uko tumeze hano. Ari ibyo bivumbi ikiri mu isi, ni iki cyatuma gutuma ukora ibyaha birenze uko ubitekereza? Kuba naratindishije umusarani ibivovo, ko ari urwanjye, ni urwawe. Nugumya kunsakuriza, ndakujyana mu muriro gutazima. Nyine nganjana, nganjana. Gabanya ivugonyo, atakwanzamo ivumbi. Ngo nzakujana, ngo buri gihe nta mituweli ubaga, nganjana. Gabanya urusaku wa nyana y'imbwa we, ntiwirengagize ko hano wageze ari mu ijoro. Aho kugira nzaturikire hano umutima, kangende ntazabura iyongo. Ushaka gupfa se ngo tukuzanire umuriro ugutwike? Urupfu narwo habaga igihe umuntu arwifuje, arega rukabura. Ariko wagisaza we, wasaze, tugukubite udukonzo. Ngiki rero. Utangiye kwayura, wamenye uri kwayaguzwa udutoki tw'iwanyu, ugira ngo mu ijoro hano tubayo? Humura, inzara igucece. Babaze rwose, nigaranzuye bake. Gabanya ivugonyo, hano nta muntu ufite umwanya wo guhangana nawe. Mbere y'uko dutangira urubanza neza, banza ugire akarimbo uducishirizaho kugira uririmbire abamarayika bishime. Kandi nidusanga ari akarimbo k'ubucucu, turagukubita udukonzo. Ngira ngo ubwo watangira. Hari akaririmbo nkundaga, aka kavuga ngo, wenda mwebwe mwaba mutakazi, kakavuga ngo amazi meza kaba mu jipo, n'umupira go kugavomamo guba mu pantaro. Ako karimbo ni keza, kararyohaga, ariko rero imibyinire yako, attention, iratandukanye n'iby'iki gihe. Buka ntabwo ari nk'ibi ngibi ubonaga nko mu madini g'amakorari, ngo ama rythme n'ibiki. Gasaba kuja ku butaka, ukaja hirya, ukaja imbere. Ariko wagisaza we, ubundi mu buzima busanzwe uratekereza nk'ubwo iyo ndirimbo wari uri kuririmba bayibyinaga gute? Iyo bari kuyibyinisha, bayibyinisha iki? Nje ndi gushidikanya nimba ari ibi, nimba ari imbere, nimba ari he. Nugumya kunsakuriza, urwo runwa ndaza kurushoza. Ushona se hano hari icabahani? Wagisaza we, nkurikije ubugonyi ufite, ubundi ubusanzwe uba ufite ibiro bingahe? Ibiro 98. Warusaza we, umuntu ufite ako kaguru kangana gutyo apima ibyo biro byose? Ongera utekereze neza. Hari utuntu naringanyizaga hariya mu gikari. Utangiye kuvugishwa. Hano mu ijuru nta gikari kibagamo. Ikindi kandi, nugumya kudusakuriza, turagukubita imihini. Icyo nakubwira cyo, funga izo midomo cyangwa uturumbuzemo amahuri. Kandi banza wumve umurongo, ngo igihe cyo kuvuga, igihe cyo gukunda. Nari ndi kurwana nayo ku izuba rero, iyo ukongeje ntabwo ifataga. Gukuba, itonde mutancuraganya mu mutwe ikiro, itonde nyine. Gira ibyo ugirira ukudukereza. Ngera ushire muri mpara rero inumve. Igihe cyakurangiranye, ibyo urakora byose, fata telefone usezere iwanyu, babwire ko tugiye kugusira mu muriro gutazima. Le numéro composé n'est pas accessible en ce moment. Byakurangiriyeho, kanze tugushire mu muriro gutazima. Ya. Wibutse mwigenda, tuguhaye amahirwe yo kongera kugerageza rimwe, bikunanira duhita tugutwika. Mbese za kera ko twahamagaraga mu mahanga, ugasanga hariho akamenyetso ko guteranya, izi nkaba ndi kubona ari nk'izina. Gabanya ubuhwera were hano, wibuke kuri mu ijuru. Nugumya kutuvangira no kudusakuriza, turi buze kudukubita udukonzo. Rero ubwo watangira kwakura. Eee, ibijabija, nta wundi ni Geregwari. Ziba! Amazina yawe igihe wayatubwiye, twarangije kumva, twanayahaze. Komeza ibyo ukomeza. Nagiraga ngo nkubaze. Ko numvaga ngo Amerika yemereye u Rwanda inguzanyo, Ubushinwa bukabuko, ni Uburayi ihari n'ibindi. None najyaga ngo mbabaze, ese ago mafaranga ni bande bajaga kugazana? Gazaga gate? Oya, nagiraga ngo kugira dufatikanye kubaka igihugu, habuze ujayo nazayo, nari nitanze. Oya, ururimi si ni ngombwa. Ubu ngezeyo nti mimi narinje gutaka inguzanyo y'u Rwanda, bayanyima. Si ubwo nk'ayo mafaranga urimo urasaba, ko twagikujije mu ijuru, ubundi wayamaze iki? Ko nta kabari zibayo ngo uzaza urajya kunywa kwagwa, waza urayamaze iki? Tuguhaye andi mahirwe. Telefone bakura iwanyu baguha icyo kuzana, icyo kunywa, nta nubwo uzongera gusubirayo. Eee, none se ikindi kibazo, ko nzi ko mu gihugu tugiraga umunsi mukuru w'umuganura, tukaganura amasaka, tukaganura ibigori, none n'urumogi? Utangiye kurengera. Niba utangiye gutekereza kunywera hano mu ijuru urumogi, ntabwo ibyo bibagayo. Mu kanya gatoya reka nze bagukingurire, bagushire mu muriro gutazima. Nizo mpungenge dufite. Ese buri muturage azabona akabure rwe? Byose ni umuganura. Yo, nagize ngo mwarwihereye ba bushari. Hello. Nizere ko amavidewo gacu gagushimishije. Niba wagakunze, wadukorera inkunga ya subscribe, ugakanda na like, ugakora na comment ku mavidewo gacu. Ndabizi gagendaga gari gushimisha. Rero niba ari uri mushasha, wakora subscribe na like na comment kuri iyi channel yacu, ubundi ukaza urabasha gukurikirana amavideyo gameze neza. Turabakunda, mwakoze kureba, ndabakundaga cyane. Mukora amasubscribe nk'amamiliyoni nka 200.